Kimisagara mu karere ka Nyarugenge ku ruganda rutunganya amazi mbere yo koherezwa mu baturage mu bice bitandukanye by'umujyi wa Kigali. Umukozi wo ku ruganda arasobanura urugendo amazi anyuramo mbere y'uko agera muri rubanda agakoreshwa mu buzima busanzwe. Zo gutunganya amazi hano ku ruganda tuyohereza muri network nkuko navugaga cyangwa mu gifaransa réseau. Kimwe n'izindi nganda zitunganya amazi, urunarwo rutunganya amazi y'umugezi abagaragara nk'ibiziba rukabona kuyagira urubogobogo mbere y'uko yoherezwa mu baturage. Hifashishwa imiti y'ubutabire ndetse n'ibimashini byabugenewe. Akazi uruganda rukora iyo kamaze kurangira nibwo amazi yitwa kari meza yoherezwa hirya no hino mu baturage akabana gukoreshwa. Hari uduce tumwe na tumwe dukunze kubura amazi ku buryo bukabije ndetse kaba hari n'utundi tuyabona mu gihe gihoraho. Ese guhitamo kuba hari uduce twerezwamo amazi utundi tukayabura, aho ntihabaho kubogamira ku ruhande rumwe uduce tumwe tugahabwa amazi utundi tukabigenderamo? Ni ikibazo gisubizwa n'umwe mu bakozi b'uru ruganda rwo ku Kimisagara. Ari ikintu kiba gishoboka, hari igihe usanga haragejejwe wenda nk'imiyoboro yo kugira ngo ayo mazi yandi agiye kuboneka azabona ahantu nyine ajya. Noneho wenda akaba ariho wenda mushobora kuba muvuga ati hari imiyoboro ariko nta mazi wenda ubu ngubu bari kubona. Ariko nibyo navugaga biri hafi kurangira za projet navugaga, murumva ko mbere y'uko amazi azahabanza kujyamo iyo muyoboro muri kuvuga, noneho nyuma yaho nyine za projet zarangira ndumva ziri hafi kurangira nkuko mwahoze mubyumva, noneho bakazabona amazi very soon. Ikibazo cy'ibura ry'amazi byatona hato mu mujyi wa Kigali gikunze kuvugwa kenshi, ariko kuri incuro ngo ikigo cy'igihugu gishinzwe gukwirakwiza amazi WASAC ngo kigiye guhuza imiyoboro y'amazi mu gukemura iki kibazo. James Sano, umuyobozi mukuru w'iki kigo, aherutse kumvikana kuri radio y'igihugu avuga ko mu gihe kidatinze bazahuza imiyoboro ngo mu rwego gukemura ibibazo by'ibura ry'amazi byatona hato. Twagerageje kumuvugisha ariko turinda turangiza gukora inkuru tugera kumuvugisha ariko ntibyadukundira. Nk'ubu tuvuye hano kugera ahantu hari iriba ni nk'ibirometero 10 gutyo. Rero ikibazo cy'amazi ni ibintu bitugoye cyane, kuko usanga nk'ahantu tuvoma iyo hano kuri rubine yakamye ni iriba rimwe ryonyine rirwa no mu midugudu 3 ariyo rya Mugunga, Gitega na Cyayi. Usanga na saa sita z'ijoro abantu baba bagiye hari imirwano. Amazi ni ikibazo kitugoye cyane. Bamwe abaturage burya no mu gihugu bakomeje gutaka ikibazo cy'ibura ry'amazi meza mu gihe umugambi wa leta y'u Rwanda ari uko bitarenze mu mwaka wa 2018 abanyarwanda bose bazafite amazi meza ku kigero cy'100%. Kugeza ubu ikibazo cy'amazi cyavugwa hirya no hino mu gihugu ngo ku buryo na bamwe bagishoka ibishanga ndetse bakanakoresha amazi y'imigezi n'ibiyaga kandi bazi neza ko ashobora kubateza indwara zituruka ku mwanda. Placide Ngirinshuti, Royal TV.